Bujije mwese abadukurikira hano, nzanywe n'itangazo. Ntabwo nsanzwe nza kubabwira ibintu byinshi bijyanye n'amatangazo cyangwa se n'ibindi bintu byo ku ruhande by'ibibera hano. Gusa uyu munsi mbazaniye itangazo ryerekeranye n'iyi YouTube channel yanyu, nanjye dufatanije n'ubundi, byose n'ibyanjye namwe. Itangazo rero mbazaniye rirebana n'iyi channel yanyu, nuko nashaka kubamenyesha ko hari utuntu twavutsemo kuri iyi channel yanyu, ariko ibintu biri gukurikiranwa, nta kibazo gihambaye cyane kirimo, nta bintu bitabonerwa ibisubizo, ubundi ntabwo tuba twarabivukanye. Nashaka kubamenyesha ko guhera uyu munsi hari channel yindi, ngira ngo muri kuyibonamo aho ngaho, yitwa Kimomo News, ariyo igiye kugicaho ibintu byinshi byinshi cyane. N'iyi ngiyi izajya wenda icaho ibintu, ariko iyo channel igiye kugicaho ibintu byinshi. Nabasabaga rero n'ubundi ko nk'uko mwagaragaje urukundo kuri iyi channel ya mbere ya Rock Entertainment, mugakora subscribe kugeza tugejeje bano ba subscribers bangana gutya, nkuko nabashimiye na mbere, ni ibintu byiza kandi mwanyeretse ko hari urukundo rwinshi mufitiye ibyo dukora. Nabasabaga rero, uyu munsi byanatangiye, iyo channel yindi muri kubona hasi, ntabwo ndi bubatindire, mbizi ko umwanya wanyu namwe uhenze. Iyo channel yindi muri kubona hasi yanditseho Kimomo News, mugende muyisearchinge, mukore subscribe. Hano hasi muri comment ya mbere ndaza gushyiraho iyo link, muyikandeho mubone iyo channel tugiye kujya dushyiraho ibintu. Hamaze no kugeraho ibiganiro byinshi. Guhera uyu munsi hagiye kujya hacaho ibintu byinshi cyane. Nimba wakundaga ibikorerwa kuri iyi channel, hari ahantu nawe ukwiye gukandaho, tugakomeza tukajya twibanira nk'uko byari bisanzwe, ndetse no kuba byarushaho. Gusa ntabwo mbabwiye ngo na hano muhave, gusa hari ibintu bikiri gutunganywa hano ku buryo byaba byiza. Amakuru menshi muri ino minsi n'ubundi, nimba wakundaga ibikorerwa aha, uraza kuba uyasanga hariya. Reka mbashimire, nizeye ko n'ubundi turi buze gukomeza tukabana nk'ibisanzwe, nta kintu kiri buze guhinduka. Ciao ciao.